Yes, reka tubasuze kandi tubifurize kugubwa neza mwese mufata umwanya mukagenda mubana natwe muri gahunda z'amakuru atandukanye. Amakuru bari kugenda avugwa mu myidagaduro yo mu Rwanda, mu Burundi ndetse no ku isi hose. Tubagezeho n'andi makuru atandukanye abari kugenda acicikana ndetse anavugwa ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Tukabagezeho n'andi makuru abari kugenda yandikwa mu binyamakuru bitandukanye, yaba ibyo mu Rwanda, mu Burundi ndetse no ku isi hose. Wo dukurikiye bwa mbere, ngusabe ukore subscribe kugira ngo uyongere mu muryango mugari wababana natwe muri gahunda z'amakuru atandukanye tugenda tubagezaho. Amahoro y'Imana n'imigisha babikomeze kubana namwe mwe mwese mugenda mudukurikira. Ni inkuru nziza rero kuri Miss Mutesi Jolly. Nyuma y'igihe kinini ravuga ko atazakora ubukwe, kuri ubu ngubu rero akaba yatangaje inkuru nziza ndetse akaba ari n'ibyishimo yaba kubafana ndetse no kubakunzi. Ibi rero yabitangaje kuri iki cyumweru ku itariki ya 10 z'ukwezi kwa 10 mwaka w'2021. Aho rero yabitangaje maze abantu benshi basabwa n'ibyishimo, akaba ari inkuru ijyanye n'ubukwe yatangaje. Nibyo tugiye kugarukaho, ariko mbere yuko tugaruka kuri ibi ngibi yatangaje, reka tubanze tubabwire ibyo Mutesi Jolly yatangaje ku itariki ya 19 z'ukwezi kwa 4 umwaka w'2021, ubwo yarwanyaga ubukwe cyangwa se aho yavugaga ko nta gikwe kuri we. Nyampinga w'u Rwanda umwaka w'2016 Miss Mutesi Jolly mu kwezi kwa 4 yavuze ko rero nta mukunzi afite ndetse ko nta na gahunda afite yo kumushaka kuko abona atari cyo kintu kihutirwa mu buzima bwe. Miss Mutesi Jolly rero yabitangaje mu kiganiro yagiranye n'ikinyamakuru Isimbi TV. Yavuze ko rero umuntu mu buzima bwe rero haba hari gahunda yihaye ndetse n'ibyo ashaka kugeraho. Ku giti cye rero akaba abona kwinjira mu rukundo ari cyo kihutirwa kuko hari icyo bishobora kwica muri gahunda ze, bityo akaba avuga ko igihe kitaragera ngo abishyemo rero akavuga ko atanabiteganya. Yagize ati "Nta mukunzi mfite, nta nubwo mbiteganya vuba. Ubu sinteganya kuba nakwinjira mu rukundo, nta nubwo ari ingenzi kuri njyewe. Mbona ko hari ibindi bintu byinshi mfite byo gukora. Buri muntu agira intego ze mu buzima, ibintu aba yumva ashaka kugeraho, ibintu byibanze no gukurikirana. Ndetse rero ikindi rero njye nanone ntabwo numva ko ari byo byihutirwa ko ari byo nakora." Ibi rero nibyo yatangaje uyu mukobwa. Uyu mukobwa yakomeje avuga ko niba Imana yaramugeneye ko azashaka, bizaba kandi azabyemera kandi akanabyishimira, kimwe nuko ngo bitanabaye ntanka yabaciye amabere. Jolly rero kandi yavuze ko agaciro k'umukobwa cyangwa umugore katagaragarira mu kuba yashaka umugabo. Yagize ati "Ntabwo nibwira ko agaciro k'umukobwa cyangwa umugore akagira mu gushaka, nakubwira ko nkanjye ari ikibazo abantu banambaza. Ku myaka 25 ngiye kuzuza, mfite imyaka 22, ariko kubona umuntu akubaza ngo uzashaka ryari, ngo Sharifa yaragiye, ngo kanaka abana bo muri 2017 baragiye." Rero akaba ari byo abantu bagendaga bamubwira, ndetse akavuga ko ibi bamubwira rero aba ari ukumubangamira. Ngo nubwo rero bamubwira ibyo byose, ngo nta gitutu na kimwe bamushyiragaho cyo kuba yakwinjira mu rukundo, kuko ngo azi icyo ashaka ndetse afite uko yateguye ibintu bye. Miss Mutesi Jolly rero yasabye abantu icyo gihe korohera abana b'abakobwa, bakareka kubatesha umutwe bababaza igihe bazashakira, kuko nta gihe ntarengwa cyo gushaka, kandi buri wese aba afite gahunda ye yihaye mu buzima. Ibi ni byo yatangaje mu mwaka w'2021 mu kwezi kwa 4 mu kiganiro yahaye Isimbi TV. Aho rero uyu mukobwa yasobanuraga byinshi ku bijyanye n'ubukwe, aho abantu benshi rero bakomezaga kugenda babimubaza. Kuri icyo cyumweru ku itariki ya 10 z'ukwezi kwa 10 mwaka w'2021, abinyujije kuri konti ya Instagram, Miss Mutesi Jolly yateye ishema no kwifuriza ibyiza mugenzi we wabaye Nyampinga w'u Rwanda mu mwaka w'2009 Bahati Grace, baherutse rero gukora ubukwe ku itariki ya 4 z'ukwezi kwa 9 mwaka w'2021, aho yashyingiranwe na Pacifique Murekezi, banhanye rero isezerano ryo kubana. Ubutumwa Mutesi Jolly yanyujije kuri konti ya Instagram yanditse abwira Miss Bahati n'umugabo we ko basa neza, maze yandika avuga ko gahunda ya nta gikwe yari yarafashe agiye kuyihindura nawe agakora ubukwe, ibintu byakiriwe neza n'abafana. Miss Mutesi Jolly yagize ati "Kubera ko wari umunsi mukuru wa mukuru wanjye Bahati Grace, ndabona gahunda ya nta gikwe ngiye kuyihindura. Urukundo mwese murasa neza, Bahati Grace na Pasi."
mu kiganiro rero uyu mukobwa yaraherutse guha channel ya YouTube yitwa The Choice Live. Miss Mutesi Jolly yavuze ko rero atemera yuko kugira ngo umugore abe umuntu ukomeye ari uko ashaka umugabo, avuga ko rero atari byo atekereza ariko ashobora no kudashaka. Rero ubukwe bwa Miss Bahati bwabaye ku itariki ya 4 z'ukwezi kwa nzeri mwaka w'2021, hari hashize imyaka 3 irengaho iminsi mike ya uyu mukobwa ndetse n'uyu murekezi bari mu rukundo. N'ubukwe bwitabiriwe n'abarimo Miss Kayibanda Ohar, Miss Elisa Iradukunda, Miss Nimwiza Megane, The Ben Medi n'umugore we Mimi ndetse n'abandi banyuranye bazwi cyane mu myidagaduro y'u Rwanda. Ubu bukwe rero bukaba bwasembuye cyangwa se bukaba bwatumye uyu Mutesi Jolly nawe afata icyemezo cy'uko agomba kuzakora ubukwe, nk'uko rero yabyanditse kuri Instagram ye ndetse abantu batandukanye bagenda bagaragaza ko bishimiye rero iki cyemezo afashe, aho yavuze ko gahunda nta gikwe agiye kuyihindura. Witwa Mutesi Kennedy Sk yagize ati: "Wow, ni byiza Mutesi Jolly, iki cyemezo ufashe ni cyiza, naho iza nta gikwe nta byishimo wayo kuzigere ugira mu buzima." Nibitekerezo byinshi rero byakomeje kugenda bitanga. Witwa Fis 250 we yagize ati: "Wow, ni byiza cyane rwose kora ubukwe nawe tukubone mu gatimba mukobwa wacu, rwose tera intambwe nziza tukuri inyuma." Abantu batandukanye rero bakomeje kugenda batanga ibitekerezo kuri iyi post rero ya Mutesi Jolly, aho rero yaramaze kuvuga ko agiye gukora ubukwe cyangwa se ko gahunda ya ntagikwe agiye kuyihindura. Ibi rero bikaba byari bije inyuma y'igihe kinini uyu mukobwa abaye nyampinga w'u Rwanda mwaka w'2016. Abantu batandukanye bakomeje kugenda bagaruka ku kuba rero adakora ubukwe, aho yasobanuraga ko afite impamvu zitandukanye ndetse ko hari n'ibyo yihaye mu buzima agomba kuzakora mbere yuko akora ubukwe, ndetse akavuga ko atanabukoze nta kibazo cyaba kirimo. Aho rero abantu bamwe bagendaga batabyishimira, kuri ubu ngubu rero bakaba basabwe n'ibyishimo, nk'uko rero bizakomeje kugenda bitangwa mu bitekerezo byatanzwe n'ababo ni poste yashyizeho ubwo yifurizaga Miss Bahati Grace ubukwe. Akaba rero ubukwe bwabaye ndetse ubukwe bwakomeje kugenda bugarukwaho. Mutesi Jolly rero bukaba butumye nawe afata icyemezo kidasanzwe, akavuga ko gahunda ya ntagikwe yihaye ayiretse nawe agiye gukora ubukwe. Ngayo nguko rero tuzakomeza tubakurikiranire byinshi ndetse turabashakira n'amakuru yimbitse kubijyanye niba rero uyu Miss Mutesi Jolly yaba ari mu rukundo. Tukazi kubabwira rero andi makuru mu buryo burambuye, amakuru rero tugiye gukomeza kugenda tubashakira tukabagezaho update zitandukanye. Gusaba rero niba ari ubwa mbere dukurikiye ure munsi ya video ukore subscribe maze dukomeze tugende tubane 5 kuri 5 muri gahunda zose tugenda tubagezaho. Amahoro y'Imana n'imigisha bikomeze kubana namwe, turabakunda cyane.